Shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro teye intambwe muhinzi mworozi nkuko mubimenyereye aya amasaha y'ishuri tugiye kwigira hamwe ushatse wakwifata neza rwose ukicara mu ntebe tugatangirana ishuri ryo kuri uyu munsi. Ubushize twaganiriye ku buhinzi bw'ibirayi tureba uko ubutaka butegurwa, uko imbuto nziza bimeze, uko dushyira mu butaka, imborera dukoresha, imvaruganda, ibyo byose twarabiganiriye. Ariko iyo duteye ntabwo tugenda ngo tuhite dutera n'agati mu ryinyo, bisaba ko dukurikirana ibirayi iyo byamaze gukura. Ese ni ibiki by'ibanze bikorerwaho, bikurikiranwa gute? Bivuze ko iyo umuhinzi amaze gutera ibirayi nibwo akazi kaba gatangiye. Niba akazi aribwo gatangiye, natwe rero nibwo ikiganiro cy'umunsi gitangiye. Tugiye kurebera hamwe uko umuntu akurikirana umurima we byibuze nyuma y'iminsi 21 ateye imbuto y'ibirayi. Harimo ibikorwa byinshi by'ingenzi bikorerwamo, yaba ari ukumenera turaza kubisobanukirwa, yaba ari ukubirinda uburwayi, yaba ari ukubitera imiti n'ibindi byose turaza kubisobanukirwa. Ikiganiro cy'umunsi nicyo tugiye kugarukaho nkuko mubimenyereye. Ngende Eric Jeje, ikiganiro cyo niteye intambwe muhinzi mworozi. Wowe turi kumwe ninde? Tuguhaye ikaze mu kiganiro cyo kuri uyu munsi, ikiganiro teye intambwe muhinzi mworozi. Tuguhaye ikaze. Muraho neza agronome? Muraho neza. Amakuru y'imisi? Amakuru ni meza cyane. Duherukana turi gutera ibirayi. Yego. Ikirere kimeze neza kuri ubu ngubu ho bihagaze bite? Nk'ibisanzwe n'ubundi hano iwacu mu Kinigi ikirere kimeze neza. Urabona akazuba karimo n'akayaga ndetse n'ibicu bimeze neza. Ibindi bya birayi twahingaga urabona ko byamaze kuzamuka, imirimo irakomeje muri rusange. Abahinzi nta gusiba mu murima. Yego. Iyo umuhinzi amaze gutera ibirayi, yasoje gutera ibirayi, hari ushobora kwibwira ko akazi kaba karangiye ari ukugenda agashyira akaguru ku kandi. Nibyo koko akazi kaba karangiye? Oya, ntabwo akazi k'umuhinzi ntabwo kaba karangiye. Nuvuga n'ubundi arakomeza agenda akora imirimo yo kwita ku gihingwa kugeza gisaruye cyangwa se yakigeje ku isoko nangwa se ku isahani. Yego. Ubwo rero natwe niyo mpamvu buri gihe umuntu aje dusanga mu murima hari imirimo yo kwita ku birayi, kuyitaho, kuyikenura, kurwanya ibyonnyi n'indwara, hanyuma hari no gukomeza gufumbira ndetse no gukomeza kureba ibindi byose byakwangiza igihingwa kugira ngo kitazatanga umusaruro mwiza. Yego. Iyo dusoje gutera ibirayi, imbuto yamaze kugera mu butaka, nk'uko bivuze ati akazi kaba gakomeje. Imirimo ikurikiraho ni iyihe, mu gihe kingana gute, umuhinzi agomba kubikora gute? Murakoze cyane. Kugira ngo nk'uko twe twabibonye tumaze gutera umurima wacu, hanyuma tuba tugomba gutegereza iminsi nibura 21 ibirayi bimaze kugera hejuru. Bimaze kugera hejuru rero umuhinzi n'ubundi abarimo byitegereza. Umurimo wa mbere akora ni ukuza kubagara bwa mbere cyangwa se kumenera. Muri iyo minsi 21 ibirayi bimaze kugera hejuru nka santimetero 10, hagati y'10 na 20. Yego. Hanyuma ikindi akora ni kubirinda uburwayi, aho azana imiti yo gukingira uburwayi, cyane uburwayi bw'imvura nibwo dukunze kugira hano, aho dukoresha umuti wa Ridomiri. Hanyuma nyuma yaho nanone akomeza kurwanya ibyonnyi n'indwara. Hanyuma nyuma y'iminsi n'ubundi nk'ibyumweru 2 agaruka mu murima, ibirayi bimaze kwigira hejuru, bimaze kugira nka santimetero 30 uva ku butaka uzamuka, hanyuma akongeraho ifumbire bwa kabiri. Kwibuka yuko mu gutera muri kwe twakoresheje ifumbire ingana n'ibiro 150 kuri hegitari, nanone ubu ku nshuro kabiri turonga twazana ibindi biro 150 tukabijana mu gikorwa twita gusukira. Yego. Noneho ibyo birangiye rero gusukira mu murima, umuhinzi arakomeza kuwitaho akareba niba ibyonnyi bitari kuzamo nangwa se n'uburwayi, akomeza gutera imiti nk'ibisanzwe kuko muraza kubibona, gutera imiti yo kurwanya udukoko n'uburwayi. Hanyuma nanone iyo habugize ikigaragara yuko wenda cyafashwe n'uburwayi, umuhinzi ashobora kugikuramo, cyane nkatwe tuba asarura ibirayi bivaho n'imbuto. Ubwo cyagaragajeho uburwayi ko tugikuramo kugira ngo mu gihe cyo gusarura tuzacibeshaho kikaba cyahitwamo mu birayi bizajya mu mbuto. Yego. Aho wari uduhaye mu ncamake uko bikora nko tugiye kubiganira neza. Yego. Wavuze ko nyuma y'iminsi byibura 21 ibirayi biba byageze hejuru, haba hakurikiyeho igikorwa cyo kumenera no kugenda umuhinzi yuhira n'ukuhira cyangwa gusukira, bitewe n'agace abantu uko babivugamo. Kubera iki bundi tumenera? Ngira ngo igihingwa cy'ibirayi ni ikinyabijumba, ni ukuvuga ngo kiba gikeneye ubutaka buseseka kugira ngo imizi ibashe
kugenda. Ni ukuvuga ngo rero turamenera ubutaka kugira ngo umwuka winjiremo neza, na za nshuti z'abahinzi nazo zibashe gutembera mu butaka, ndetse n'amazi abashe kwinjiramo neza, kugira ngo igihe ikirayi kirimo gishora imizi ibashe kugenda idahura n'ubutaka bukomeye cyangwa se ikindi kintu cyagitangira kigatuma umusaruro wacu ugabanuka. Yego. Hanyuma rero kumenera bikorwa biti? Nk'uko mwabibonye, ni ukuvuga ngo hari intera ibitandukanya ikirayi n'ikindi, kandi hari n'intera ibitandukanya umurongo n'undi. Umuhinzi rero ngira nk'uko twabibonye, hari azamo hagati y'umurongo, ni ukuvuga ngo azanaga isuka uko murimo mubibona hano barimo barabikora, ni ukugenda ameze nk'uhinga ariko gakeya cyane kuko ubutaka buba butaranakomera cyane, hagati y'umurongo n'undi ndetse n'hagati y'ikirayi n'ikindi agenda akozamo intoki kugira ngo utwatsi agende adukuramo, kugira ngo byatsi bitazakomeza gukuramo ifumbire cyangwa se intungagihingwa riri mu butaka. Yego. Ni ubwo buryo bukorwamo rero mu kumenera bwa mbere. Noneho iyo birangiye hazakurikiraho icyo gihe cyo gusukira. Gusukira rero bigenda bite? Umuhinzi araza n'ubundi nk'ibisanzwe akazana ya biro 150 kuri hegitari, cyangwa se kilo 1.5 ku murima ufite metero 10 ku 10, kuko abahinzi bacu n'ubundi bafite turima dutoya cyane. 10 ku 10 nizo ni are zingahe? Ni are imwe. Yego. Metero 10 ku 10 nangwa se metero 5 kuri 20 bitewe n'umurima. Hanyuma umuhinzi rero agenda afata mu gipfunsi, ni ukuvuga ngo bya biro yazanye nibyo bijya kuri ubwo buso. Ubwo ni ifumbire yihe? Ni ifumbire ya NPK. Ni ifumbire ya NPK nk'iyo twateresheje n'ubundi dukoresha NPK mu gihe cyo gutera. Aha ngaha rero iyi fumbire akamaro kayo ni ukuvuga ngo ibirayi biri kwitegura gushora. Tubikora igihe ibirayi biri kwitegura kuzana indabo, kuko iyo ibirayi byamaze kuzana indabo bivuze yuko ikirayi cyamaze gushora ikeneye no kubyimba. Ubwo rero ni byiza ko iyo fumbire igomba kujyamo mbere yaho kugira ngo kizashore gifata iyo ntungagihingwa. Ubwo rero n'ubundi nkuko mwaza kubibona, dufata ifumbire tukajya dushyira impande y'ikirayi ku murongo nanone, hanyuma tukazana itaka muri 1/2 cy'umurongo umwe n'undi, tugafata itaka riri aho tukagenda tuzamura gakora akantu kibimba kugira ngo ikirayi kizakure gitumbiramo. Iyo bidakozwe gutyo, ikirayi gishobora kubona kumva ifumbire umuzi wacyo ukazamuka hejuru, uzamutse hejuru rero gahura n'izuba, aho kugira ngo kizame ikirayi gihita gihinduka igihingwa nanone. Ubwo rero umuhinzi abahombya kugira ngo azasarure, ahubwo cyongera kikaba igihingwa kizamuka hejuru. Yego. Umuhinzi atameneye ku gihe cyagiye cy'iminsi 21 cyangwa ntanakora ibyo bikorwa, ntakore icya kindi twise gusukira, bishobora kugira ingaruka ku musaruro w'ibirayi? Cyane kuko ni ukuvuga ngo mu gutera twasemo imborera, twasemo n'imvaruganda. Iyo umuhinzi atameneye rero ni ukuvuga ngo akenshi nka hano mwabibonye mu butaka buba buhereye cyane, ibyatsi bibi bimera mbere y'uko igihingwa gishinga imizi mu butaka. Ubwo rero ibyo bihingwa nako ibyo byatsi bitangira gukurura intungabihingwa mu butaka. Ubwo rero utabikuyemo ngo ubirwanye byasahura iyo ntungabihingwa igihingwa cyari gikeneye. Urumva rero niba intungagihingwa cyari mu butaka ivuyemo, birumvikana ko n'umusaruro wacu utangira kugenda ugabanuka. Ikindi, ibyo byatsi bibi bishobora kuba indiri y'ibyonnyi n'indwara zishobora kuza zikaba zavaho zataka ibihingwa byacu. Yego. Ku kijyanye no kumenera ndetse no kuhira, gusukira, bitandukaniye he no kubagara? Ni ukuvuga ngo kubagara ni imvugo rusange. Yego. Ni ukuvuga ngo kubagara ubundi gukuramo ibyatsi bibi mu murima. Yego. Mu gihe cyo kumenera rero tuba turi kubikuramo, nabyo ni ukubagara. N'igihe cyo gusukira nabwo tuba turi kubikuramo, naho ni ukubagara. Ni ukuvuga ngo ibyo byiciro uko ari bibiri byose ni ukubagara. Ni ukuvuga ngo kubagara harimo ibyiciro bibiri, hari icyiciro cyo kumenera n'icyiciro cyo gusukira. Yego. Twahinze, twakoresheje ifumbire, twameneye, ariko ubuhinzi bw'ibirayi cyangwa se igihingwa cy'ibirayi ni igihingwa nk'ikindi, gishobora guhura n'ibyonnyi cyangwa n'uburwayi. Ese ubundi ibirayi bikunda guhura n'ibyonnyi? Bikunda guhura n'ibyonnyi. Hari ibyo tugira, hari inanda. Yego. Ariko mbere yuko inanda izamo, tugira amafuku.
ziba ziri mu butaka mu binyabijumba hose zikunda kuzamo, tuba tugomba gucunga umurima ko zagezemo kugira ngo dushyiremo abantu bazikura mutaza kwangiza, kuko igeze nko mu murongo ishobora kuwumara wose. Ariko ikindi tugira ibyonyi, udukoko twangiza ibihingwa, twaba twazana amavirusi. Utwo dukoko rero tuba dutandukanye ku bihingwa byose biri mu muryango umwe, nk'inyanya, intoryi, byose utwo dusimba dukunze kuza mu birayi. Hanyuma ibindi byonyi tugira ubu ngubu muri iyi minsi hari icyonyi cyitwa Tita busorida, ni agakoko kaza kakinjira mu bibabi mo hagati, gakunze abantu benshi cyane ntabwo barakamenyera, ariko ubu twamaze kubibona. Dusigaye rero dutera imiti hakiri kare kugira ngo katabasha kwataka ibirayi byacu. Ibyonyi rero turabirwanya nk'ibisanzwe. Inanda, bugeze kuvuga inanda. Inanda ni iki bundi? Inanda ni agasimba kameze nka nkongwa. Nkongwa ngira ngo barayizi ku bigori no ku biki, ariko ko kaba kari mu butaka. Ubwo rero ni ukuvuga ngo bigeze nka mu gihe cy'umugoroba karazamuka kaza gakatira igihingwa hejuru y'ubutaka, kagaca amababi nanga uruti, ugasanga kameze nk'umuntu wagiye bikatisha icyuma. Ubwo urumva rero kakase igihingwa hejuru, umusaruro igihingwa gishobora kongera gushibuka, ariko urumva kiba kidindiye, umusaruro ubugabanutse. Hari uburwayi bw'ibirayi bukunda kugaragara. Igihingwa cy'ibirayi ni igihingwa kigira uburwayi? Nk'ibisanzwe ibindi bihingwa byose, igihingwa cy'ibirayi nacyo cyatakwa n'indwara zitandukanye, ariko izo dukunda kugira cyane ni indwara y'imvura. Kuvuga ngo indwara y'imvura, nangwa se tukagira nk'ahantu hakonja, tugira n'inyababa ishobora kubitwika, ugasanga ibirayi wagira ngo babicanyemo bitewe n'ubukonje bwinshi cyane. Yego, birashoboka ko yaba ku burwayi ndetse na bya byonyi twabonye, birashoboka ko umuhinzi yabyirinda? Ni ukuvuga ngo birashoboka ko umuhinzi yabyirinda muri bwa buryo twahereyeho bwa mbere. Ubwa mbere bwa bundi bwo kubagarira igihe, kugira ngo ibya byatsi bitazaba indiri gukurura ibyo bikoko n'uburwayi. Ikindi, ubundi buryo bwa kabiri, nyuma ya minsi 21 ibirayi bitangiye kujya hejuru, twavuze ko ibirayi tugomba kubikingira kugira ngo bigire uruti rukomeye, bigire ubudahangarwa. Icyo gihe rero nibwo dutera umuti witwa Redomil, kugira ngo ikirayi tuba tugikingiye kigira ubudahangarwa bwinshi mu gihe ya mvura yaguye, nangwa se ikirere cyakonje cyane, indwara nubwo yaza ariko itabasha kugihangara cyane. Noneho ikindi ni ugutera imiti ndetse no gukuramo ibyarwaye. Ikindi cy'ingenzi cyane ni ugutera imbuto yizewe idafite uburwayi. Nyuma yo gusobanukirwa neza nuko ibirayi tugomba kubyitaho, kumenera, twabonye kumenera icyo ari cyo, birafasha igihingwa cyacu kugira ngo gishore imizi neza, gikomeze gukura, ndetse no kurwanya cya cyatsi gishobora kuzamo, harimo ubwo ngubwo no kubagara, nabyo bigendera hamwe. Ariko se kandi igihingwa cyose gishobora guhura n'uburwayi, gishobora guhura n'ibyonnyi. Ese ku birayi niko bigenda? Ese niba hari uburwayi bushoboka kugaragaramo, birashoboka ko twabwirinda? Mu buryo bwo kubwirinda harimo no gutera imiti. Turaza gusobanukirwa neza imiti ikoreshwa ni iyihe, iterwa gute, umuhinzi agomba kuba yiteguye ate. Turacyari kuganira ku gihingwa cy'ibirayi, ariko igihe cyageze mu butaka, noneho tugikurikirana gute. Dukomeze tubane ikiganiro cyahitanye intambwe muhinzi mworozi. Ngende cyari Eric Kajeje, nawe ndizera ko tukiri kumwe. Dukomeze tubane. Umuhinzi wamaze kubigira umwuga, nangwa se umuhinzi ari we wese wumva ko akeneye umusaruro, mbere y'inkuko twabibonye, gushaka ibintu byose azakenera mu gihe cyo gutera. Ikintu cya mbere rero mu bigendanye no kurinda uburwayi, ni uko agomba kuba yiteguye, kuba afite neza ya miti yizeye itararengeje igihe, imiti igeze igihe cyo guterwa nangwa se itaravanywe ku isoko. Ikindi cya kabiri ni uko agomba kuba afite ibikoresho byabugenewe mu gutera umuti. Uvuga ngo hari aya mapombo yabugenewe, hari ayasanzwe bayika mu mugongo, ariko hari n'imashini zino zikoreshwa essence, kuko twe tubikoresha cyane nk'abantu bafite ubutaka bunini cyane. Hanyuma ikindi ni uburyo agomba kuba nawe yirinze. Agomba kuba umubiri we cyangwa se mu myanya y'ubuhumekero bitarahura na wa muti, cyane ko ni umuti tuba turatera ushobora gusandara mu kirere. Ibyo rero bishobora kuba byamwangiza mu gihe yaba atikingiye. Agomba kuba yambaye hasi inkweto zabugenewe, bote, yambaye imyenda yabugenewe, ndetse yikingiye ku munwa n'amazuru, ndetse n'intoki.
ku kijyanye rero no kwita ku birayi, numvishe ko harimo akazi umuhinzi agomba gusaba gukurikirana. Ariko twabonye ko kumenera no gusukira byakozwe ku munsi wa 21 byibuze ibirayi bigeze mu butaka. Ariko se nta yindi nshuro biba bihagije iyo nshuro imwe kugeza ngo bitewe n'ubutaka, muri izo nshuro ziba zihagije kugira ngo umuhinzi ashobora gukomeza kujyamo, ugasanga n'ubundi ari kongera igishoro kandi ubu nta kibazo. Iyo yameneye neza mu gihe bwa mbere n'ubwa kabiri agasukira, uvuga ngo ibirayi bigera igihe cyo kwera bimeze neza. Gusa biramutse bigaragaye ko hari ibindi byatsi byajemo, nta kabuza ko umuhinzi n'ubundi yagombye guhoramo agenda abikorera akabikuramo. Yego, iyo umuhinzi akoze amakosa muri icyo gihe, yateye neza, yahisemo imbuto nziza, yakoresheje ifumbire, ariko iyo mirimo tumaze kubona irimo hagati ntiyayikoze, aricyo bishobora guhindura ku musaruro. Birahindura cyane, ndetse ashobora no kudasarura, kuko yateye imbuto yagiyemo yapfuye, yazanye imizi, uvuga ngo mu gihe cyo kugira ngo itange umusaruro yabonye ibindi ibintu bishobora kuyisahura, bwa burwayi, byatsi bibi byagiye bivanamo intunga by'ihingwa. Ubwo rero ni byiza yuko byose umuhinzi agomba kubyitaho, kuko nibyo bishobora kongera umusaruro, hamwe na cyagiye cyo guterera igihe no kugena intera hagati y'ikirayi n'ikindi. Ndetse ikindi cy'ingenzi ni ukumenya igihe azongera kugaruramo ibirayi. Umuhinzi agomba icyo bita rotation, gusimburanya ibihingwa. Nibura ibirayi byagombye kugarukamo ku gihembwe cya gatatu, niba akuyemo ibirayi akongera agashyiramo wenda ibigori byavamo, agashyiramo ibinyamisogwe, ibishyimbo, amashaza, hanyuma akabona kugarukamo ibirayi, nibwo uburwayi wenda bwaragezemo buba butangiye kugabanuka. Dusoza rero, wari unabikomojeho inama wari utangiye guha abahinzi, ariko hari n'ubundi butumwa ushobora kubagenera uretse ibyo ngibyo byo kumenya ngo bazasimburanye ibihingwa. N'ubuhe butumwa usigira abahinzi badukurikiye? Ubutumwa dusigira abahinzi, ikintu cya mbere ni ukumenya aho bakura imbuto ahantu yizewe, bakamenya ahantu bakura imbuto, bakamenya ngo iyi mbuto ni nziza. Ikindi, mu gihe cyo kujya kuyitera bakitoranya neza, bakamenya yuko iyo mbuto bose mu butaka ari imbuto yizewe. Ikindi ni ukumenya ngo mu gihe basaruye bakamenya no gutoranya imbuto neza, atari gupfa gufata iyo ari yo yose. Ngira ngo gusa twarayibonye, imbuto igomba kuba ifite amaso angahe, igomba kuba imeze gute. Hanyuma ikindi ni ukudashukwa n'amafaranga yo mu gihe cyo gusarura, ngo babe babigurisha byose birengagize yuko bazakenera imbuto. Igihe imbuto bayikuye nko mu batubuzi bizewe, umuhinzi nawe yabikurikiranye neza, abashobora kongera nawe kongera kuyitubura. Ubwo ni ubutumwa duha abahinzi. Ikindi ni ukuzirikana ya ntera hagati y'ikirayi n'ikindi, kuko abenshi iyo batayitayeho umusaruro utangira kugabanuka. Hanyuma ikindi ni uguterera igihe. Yego. Murakoze. Ku kijyanye rero n'imiti, nacyo ndagira ngo wongere witseho cyane ku kijyanye n'imiti, yaba ari uko ikoreshwa iyo ariyo, ndetse n'uburyo bwo kwitera. Yego. Kuko hari abahinzi bavanga imiti, hari usanga abahinzi bikorera gakondo, ngira ngo ujye ubyumva no mu birayi bihaba, nibyo ntazi. Ariko kuri icyo kintu kijyanye n'imiti ku birayi, imiti ngira ngo nayivuze, mu gihe cyo gukingira, umuti tuzanyeho n'abahinzi bose muri rusange, mu gihe cyo gukingira ibirayi bimaze iminsi 21 n'iminsi 30, ni umuti wa Ridomil. Ngira ngo ku masoko hose kubagorodira ubu hari uyu muti wa Ridomil rero wese ko uri mu byiciro bibiri. Hari uduheke, hari n'undi umeze nk'agafu, ariko uduheke niwo bari mwiza, ni karite ya mbere. Ubu rero twavuga ko inama abahinzi ko bagomba kuwukoresha igihe ibirayi bikiri bitoya. Iyo byamaze kuba bikuru cyane si byiza, kuko iyo ukoresheje ibirayi bishobora gukomera cyane, amazi akaba yakanyarara. Ubwo ikindi ni umuti muri dusanzwe tuzi danyewe cyane mu gihe cyo gukingira uburwayi bw'imvura no kuvura uburwayi bw'imvura, ni umuti wa Detane. Hari babona za Safari Max, nangwa se undi muti wari wose waba urimo Kopa cyangwa se Cuivre. Iyo miti yose ishobora kurwanya imvura. Irango rero iyo miti abahinzi, niyo miti dushishikariza abahinzi gukoresha. Ibyo bindi kuvuga wenda ngo imiti ya Kinyarwanda mu bira ntabwo bikunda kuba cyane,
iyo miti niyo abahinzi barayizi cyane ko ariyo dukunda gukoresha. Ikindi ni miti y'udukoko. Y'udukoko yo ni ibisanzwe, hari iyo roketi ushobora kuwutera uyu munsi ukabona udusimba ntabwo twavuyemo neza nk'uko ubishaka, ugahinduranya ugatera Jax-Max, Rocket Max n'indi miti yose cyangwa se Lambedex, ukagenda utera uhinduranya kugira ngo udukoko tugende gute tubashe gupfa. Hanyuma tukibukana wa wundi n'iyindi miti ishobora kurwanya ubusimba butandukanye. Ariko nanone tukaba tugomba kujya mu murima tukasuzuma niba umurimo wacu umeze neza, hatajemo bya bikoko bindi nk'amafuku cyangwa se imbeba cyangwa se inanda zaba zatangiye kuzamo, tukaba twatangira tukazitora n'intoki. Yaba ari amafuku tukaba twayatega kugira ngo atabasha kwangiza, kuko yo abaragenda mu butaka. Yego, murakoze cyane agronome, reka tugushimire ku isomo ry'uyu munsi duhaye. Murakoze namwe. Yego. Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda, by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi twatangiranye kuri uyu munsi, ndizera nashidikanya ko amasomo y'uyu munsi yari ingirakamaro. Kuri uyu munsi twigiye hamwe ku gihingwa cy'ibirayi uko tugikurikirana. Ntabwo ari ugutera gusa, iyo nibura igihingwa kimaze iminsi 21 mu butaka cyaba gikeneye kuhirwa, habwo hari ukumenera, kuhira cyangwa se gukora betage. Abahinzi bamwe iryo jambo bararize. Twasobanukiwe neza uko bikorwa, twabonye akamaro ko kuhira, twabonye akamaro ko kumenera bifasha igihingwa cyacu kugira ngo kizabashe gushora imizi neza, ndetse no kuhira icyo gihe tuba tubikora haba harimo n'igikorwa cyo kubagara bikuramo bya byatsi bishobora kuzatwara inkunga gihingwa, ikirere cyacu ntikizashora uko tubyifuza se cyangwa ngo gitange umusaruro. Aha rero komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe, televiziyo Rwanda, ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi. Naho ubutaha umunsi nk'uyu amasaha nk'aya tuzahurira imbere ya televiziyo zacu. Nari Eric Kajeje, bye bye. Komeza kunogerwa na gahunda za televiziyo yawe, televiziyo Rwanda.